bakunzi bacu bakunzi b'urubuga rwacu kuri Ganza ndetse no kuri Tsinda twongereye tubasuhuze mwese aho muri hose mu Rwanda tubasuhuze cyane cyane mu ntara hirya no hino tubasuhuze kandi tubabwize ati mukomere cyane mukomere turabizi ibintu ntago byoroshye ntago ibintu byoroshye inzara iranuma imeze nabi kunuma ariko zamuka ry'ibiciro imyaka kurandura imyaka hirya no hino tugenda tubona hariho gahunda nyinshi njya mvuga zikenesha abaturage rega dufite n'ikibazo zibona umuyobozi ahagarati no kuvuka muri mwebwe numva ari ikibazo gikomeye cyane abwira abahagaze ahari imbere ngaho mbwirira bari abantu bose uko niba bafobagana niba ari ugufobagana niba ari kugira gute ari ikibazo urumva ko igihugu twarigushije nijyo njya mvuga nti dufite ikibazo cya institution inzego reba tuvuga bakatugurukana nuko rero bakunze watwenda turi buze kubigarukaho ariko hari abantu bagiye bambaza bati se mwizerwa makuru mu nda y'ingoma bimeze bite bijya bibaho koko abantu bashobora kwicara ntibamenye amakuru y'ahantu runaka bitewe wenda no burya amakuru abantu bashobora guhisha amakuru bitewe n'amakuru yariyo bitewe nuko amakuru ahagaze bitewe na impact cyangwa se ingaruka mbi ashobora kugira cyangwa uko badashaka nyine kwamenyekana nange mbishatse nicaye mu rugo wanje nkuko mfundikira inkono yanjye wenda ntube wamenye ibyo natetse cyangwa ibyo nariye cyangwa se narahashye byinshi ntumenye icyo nariye uwo munsi byose nawe ushobora kwigirira ibanga rikomeye burya rero ibanga niryo riranga abantu yamba kenshi usanga abantu batagera ku ntego kubera kudahisha cyangwa se kuba kabati turigarukira rero kwinkura n'umuntu wari wayinyoherereje ariko mbaza ibindi bintu ndashaka kugira ngo mvugeho mvugane n'iyi nkuru ndibuze kwivugiraho hano turi kubona hano ntago nzuru ururimi mu buryo bugize ariko hari biba byumvikana kuko rusa n'ikinyarwanda hano hari umukenyezi uri kwivugira ngo namaze iminsi ibiri nzi ko yapfuye ariko sinari gutanga igihugu kubivuga uyu niwo bita Pasiteri Denise Nkurunziza ku rupfu rwa Perezida Nkurunziza Imana ikomeze inamuhe iruhuko ridashira Pierre Nkurunziza ari mu bantu wavuga yuko bavuze bati twigire guhera 2015 kugeza atabarutse igihugu cy'u Burundi twavuga ko ari cyo gihugu cyagaragaje ibintu by'agashya muri Afurika byihagazeho imbere ya Resoxda yihagazeho imbere y'Abanyamerika yihagaraho imbere y'u Burayi rwose biriya bintu bakoze u Burundi cyane cyane mu gufunga kariya gaserumu hariho abavugaga ngo n'agaserumu ngo baragafunze ngo noneho ngo tuzareba uko bizagenda ariko kiragiye igihugu cy'u Burundi kigaragara nk'igihugu kihagazeho kubera iki kihagazeho ibi bintu bimeze kuri ubundi nibyo nagiye ngiye mbwira aba bantu muri FPL niba turi kuvuga turi kuririmba kwigira niba turi kuririmba kwigira tugomba kureba se nitwigira niba turi kubiharana na dabor turi guharanira kwigira iwacu kugira ngo twigire tugomba gusubira kuri gakondo. Kuri gakondo twari tumeze gute? Kuri gakondo twabagaho tutazi ko Afurika y'Epfo ibaho. Tutazi ko Senegal ibaho cyangwa se ibindi bihugu. Ni ukuvuga ko uko ibihugu byacu byari bimeze twari tuzi ko igihugu kigarukira iki ahureba n'amaso kumva ko ari aho ngaho kubera ko niba ari ukwivura wajyaga mu byatsi hariyo ugaca ibyatsuka niba ari byo kurya ukabirya nuko ngo tukaba tuzi ko ari uko tukaba tuzi ngo niba wihingiye umwumbati wawe urawuhinga niba ari ibishyimbo uhinge niba ari icyo ukavuga uti bya bihingwa ngandurarugo by'iwacu mu rugo nibyo turimo twihazaho na all mu Rwanda bihagaze bite hari abajya bavuga ngo ubutaka mu Rwanda buri kuba butoye ikintu maze gusobanukirwa ngera abasesenguzi nkunda gukurikira banazi ibintu by'ubuhinzi cyane ntabwo u Rwanda dufite ikibazo cy'ubutaka n'ikintu maze gusobanukirwa ahubwo twananiwe ikibazo cya management yabwo uburyo tububyaza umusaruro ahubwo turabwica tubwicije ya fumbire y'imvaruganda tuzakura iriya uko iminsi igenda iza
ya fumbire ikagenda ihenda bitewe n'umushoramari tutazi uburyo twebwe ubwacu duproduce ifumbire turabiza ariko ntabwo duha ntabwo ibyo bintu tubikangurirwa cyangwa ngo tugiye ngo tubihe tubikore nkuko twabikoraga kera sifumbire mvaruganda yakoreshwaga bangahe ntitwaryaga tukabimena se byabagaho inka ntizabiryaga byasigaye no mu masoko ariko twikomereze n'iyi nkuru y'i Burundi uyu mutambukanye tuba turi kureba habaho hari abari buvuga ati mwizerwa inkuru ko kuyize mu te koko mu byukuri icyo tujemo hano turi kureba cyane ni ikintu bita ibanga ibanga riri mu bintu biranga inshuti inshuti ko niyo mugendana ntigusige mugasangira ntigucuremo kanaganira ntikuvemo aho ntubakabati uyu mutambukanye aravuga ati iyo mbivuga sinagomba kubivuga kuko nagomba kuba natanze igihugu kuko nari ni kuba ntanze igihugu iyo mbivuga n'urugero turi kwerekana rwo mu nda z'ingoma cyangwa se ukuntu ibintu bigenda kugira ngo abantu barabashe kugera ku ntego ibintu birushaho kugenda neza ryabanga riranga abantu muri rusange niyigisha ubu ngubu dusa naho turimo ariko dusa naho turi gutira ahandi habyari bimeze bite n'abantu batari banazi uko byagenze burya ngo nkuru nziza yamaze iminsi yarapfuye ariko yatabarutse Imana imuhe iruhuko ridashira nari mugarutseho kubera ko nibura yarwanye arwana intambara arwanishije gakondo bamufungiye imfashanyo uziko ibihugu by'u Burayi na za Amerika bifunga imfashanyo ibintu bigakomera harimo hano mu Rwanda nawo ubona ko twakoreshaga nini ingengo y'imari irenga 50% yaturutse ahandi ariko ubu ngubu ingengo y'imari nibituruka mu Rwanda aturuka mu Rwanda ari yari kuba menshi sinibuka neza uko ingengo y'imari uyu munsi meze ariko ntekereza ko nirijegera niba ntako bafunze niba ntako byagenze gute mujye mushyikira commentaire niyo mpamvu tuba tuvuga tuti niyo mudukurikira mujye munanjira ko commentaire nifashanyo zikiza convenable muko zari zimeze ziza tukaba turi mu ikrize byaba ari ikibazo tubaye turi muri krize kuberazo haba harabayeho uburyo bwa bundi twaharaniraga twavuga ngo tugomba kwigira bikaba nta kintu byatumareho kuberako twatekerezaga kwigira ariko tudatekereza gukoresha ibyo wacu made in Rwanda warangiza made in Rwanda ukajya gukura ifumbire mva Uganda mu Burusiya cyangwa muri Ukraine cyangwa se muri Amerika kandi dufite ibyatsi hano mu Rwanda dufite inganda tugendana mu mubiri dushobora gukuramo natwe umusaruro n'ibiki n'ibiki ahubwo twa iyo fumbire se bayifunze yaramaze gukayura ubutaka ni ikibazo igende yende umunsi ku munsi kuva rero pastor Denise Nkurunziza apfakaye ngo abandanya cyangwa se akomeza igikorwa cyo kwigisha ijambo ry'Imana nka pastori w'ishengerero ry'urutare Eglise de Roche akanakurikirana irerero ry'imfubyi yubatse ibuye muri komine Mwumba mu buraruko bw'igihugu niko kazi Nkurunziza madame Nkurunziza ari gukora Imana ikomeze imufashe nk'umwe gikorwa yemeje kurira imfubyi ndetse no kubwiriza ijambo ry'Imana burya kurekura ubutegetsi neza tukavuga uti ndaburekuye nabyo burya no mugabo ni byiza cyane burya itwara yagendanyishemo ariko buri yaza kuvaho nabi ntanubwo ari kwibuka ari kujya avuga bati uyu muntu ariko ubu afite nibura umuryango umeze neza hariya barikorera n'ibindi nibyo tuba dukeneye nani wacu mu Rwanda perezida Kavaki cyera bakavuga bati wakoze neza wakoze ibi nibi burya iyo nanavuyeho ni hari hani nari nigiye nibibi wanakoze binibagirana kuko haba haje reform ikindi kintu gishya ubusa abayobozi benshi bagenda bavaho ntibavaho bamara kuvaho bakicara ahandi bakazaho hari uvuga ngo kanaka byagenze gute ahubwo iyo babonye iterambere abaturage buri kintu bagomba kureba ni imibereho yabo uwo munsi bimeze bite guhererekanya ubutegetsi mu mahoro noneho perezida rero Pierre Nkurunziza yitabye Imana tariki ya 8 z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka 2020 icyo gihe rero nawe Denise Nkurunziza nawe yari mu bitaro ku murwa mukuru wa Kenya i Nairobi avuga ko amaze kumenya ko umucanse cyangwa se mugabo wiwe yitabye Imana yabigize ibanga amaze kumenya ko yitabye Imana yabigize ibanga aricecekera niko Denise Nkurunziza avuga agira ati nabimenye ari mu gitondo ariko nagiye kubivuga
ku mugoroba w'umunsi ukurikira. Sinari gutanga igihugu kubivuga kuko yari uwo igihugu. Denise Ronkuru nziza ariko avuga ko ibyo byashitse amazi iminsi mu masengesho yo gusaba Imana gushima mu bibi no mu byiza. Uwo mupfasoni rero w'abana batanu ubu akora akazi ko kwigisha ijambo ry'Imana, agira ati: uwabimbwiye yansabye gusenga ngo kuko agiye muri koma hari mu gitondo, ariko jyewe nari numvise ijwi rimbwira ko kabaye, nje ndashima Imana. Yari yumvise ijwi rya mudamu arasenga pe, we yari yabibwiwe mbere, ndetse ajya no gusengera kugira ngo Imana imuhe gukomera umutima ukomere rwose, imwe baye kubyakira. Buriya baricaye bati no kubyakira, umugabo rwose ari mu nzira agenda asanga Uwiteka wamuzanye ku isi. Baba ndiro mukunda gupinga ibintu byo gusenga, gusenga bigira akamaro. Bandi bakunda kuza ati mwizerwa utangira udusakuriza ushyiramo indirimbo z'Imana. Nabyo muzi, indirimbo y'Imana ni indirimbo ya mbere mugomba kubaha, mukayubaha kandi mukayubahiriza. Nicyo bivuga, ugomba kubaha Imana cyane. Uyu nguyu rero yataza kuba ari umuntu Imana yabibwiye, kandi byari kuba induru. Ndetse ugasanga hari n'igihe ari nawe uhise uvuga ati pu ni njyewe ugiye gufata ubutegetsi, cyangwa se bikanamara n'igihe bavuga bati arahari ntiwanamenya n'ibindi kugira ngo bakomeze, bikazanavamo n'akaduruvayo kandi. Ariko aravuze ati reka mbe ncecetse gatoya kugira ngo tubanze dupange ibintu neza, ibintu bigende. Ariko nta nubwo byanamaze n'igihe, byafashe igihe gitoya. None rero ati nshyira amaboko hejuru nshima Imana ndayibwira nti urakoze. Sinavuga icyo nshima ariko naguma mvuga nti urakoze. Ntabwo yashimye Imana rero kubera ko Imana itwaye umugabo we, kuko hari ikibazo wenda bari afitanye. Nuko Imana yari yabanje kumuteguza, kumuha kwizera no gukomera mu mutima. Hari abantu rero batakaje ukwizera buriya tubona muri uru rugamba turi kurwana narwo. Ese ubu koko aho twahereye dupfa, aho twahereye duhura n'ibibazo, aho twahereye duhura n'ubukene, aho twahereye duhura n'inzara, ubu tuzahinga tuzeza. Aho twahereye duhura n'abantu bapfa, bashimutwa, bafungwa, ubu turarwanira iki? Reka tugire tuyoboke inzira mbi, reka duce mu nzira mbi. Aho twahereye duhinga nitweza, aho twacururije nitwunguke, twaciye mu nzira z'ubusambanyi, z'ubwicanyi, z'ubugome n'ubundi. Aho twahereye dukora ariko tukaba tutubaka inzu, twaciye muri za ruswa no guhohotera abantu cyangwa no guca imanza, imanza mbi, imanza zita zibera bamwe. Mu by'ukuri ibi ngibi ntitwagira. Oya, abo ngabo ntago baba bazi Imana, nta rukundo baba bafite. Udakunda rero ngo ntabazi Imana. Bakunzi bacu rero, bakunzi b'urubuga rwacu kuri Ganza ndetse no kuri Tsinda, dusa naho turi mu cyigisho gikomeye. Kora subscribe, like ndetse na share ku biganiro byacu kugira ngo tubashe gukomeza kungurana ibitekerezo. Ibi bintu biri mu ijambo rikomeye cyane, biduha kwizera no gukunda Imana. Abanyarwanda benshi ngo nabonye ngo abanyarwanda ngo batemera Imana. Imana ubwo utayemera ariko irakwemera, ariko iyo yabishatsira nakwemeza. Duhura n'ibibazo byinshi byagombye kuba tutanagihagaza ahangaha, tutanakivuga ukuri tugomba kubona. Hari abatubaza bati izo mbaraga muzikura zo guhagarara ahantu nkaho, mukavuga muti mu Rwanda abantu barabangamiwe, turabangamiwe nyine. Nabo ubwabiriga barabyivugira, iyo bice bakavuga bati yumva reba nkabona muri abantu ati nkicuza n'impamvu. Ni burya biba byabarenze. Kubera iki? Baba bakubita muri segiteri zose bakabona ibintu birapfa. Arakubita hano ukabona ibintu birapfa, arakubita mu buhinzi akabona nta kigenda, arakubita muri mu burezi akabona wapi, arakubita mu ikoranabuhanga avuga ati bimije imbere akabona nta wapi, akakubita mu buzima akabona wapi, akavuga ati kuko imbere yo guhera kuri ba konseye, bariya ni nka ba konseye buriya bariya bo mu nzego zo hasi, bari bantu zangu ba gitifu b'imirenge, umurenge nako b'utugari, bariya buriya ni nka ba konseye ba kera. Kuko nubwo konsi wa kera atahembaga, ariko akagari k'ubu ngubu kajya kungana buriya na segiteri ya kera ugereranyije, niba itayirutaho gatoya. Ariko
yubahagara imbere y'inzego z'abantu batoya kugeza ku buri ministri no kavuga kuti mwese ndabona wapi byuhita ubona ko ari ikibazo gikomeye cyane noneho rero iyo nibyo tuvuga rero twese tukavuga tuti inzego zose zabaye fragile zifite ibibazo bati muri abanzi b'igihugu bakadusimbukana tubiba ari byiza rero kuko nubakuri aba yaje abikubisaho igikumwe ati rwose mwizerwe iby'abavuga burya nuko abayanga kugira ngo avuge umuntu burya ni nk'aba yavuze ati mwizerwe iby'abababwira iriya mbera kuri burya niyo mbera kuri iriya ntigira nti ntifufumanga ntago ntago yabyimbye ntago yagize gute irakomeye ibyo bivuga nibyo biba ari byo nibyo rero tuba tubabwira tuti ikintu bakagombye kuba bari gukora uyu munsi ntago ubundi ntibazabura gufufumanga uko byagenda gute mu gihe cyose bakini batera bakatera babyiniyo mbega bakina bakanihereza barihereza bakitsindisha mu izamu rimwe mbega no kuvuga nibo bakina nabo ubwabo ntabwo rero waba uri kwikinisha ngo uzabashe gutsinda niho kugira igihe tugaseka biri aba bari gukora bisaba ngo inzego zibe zihanganye haba habari uguhangana nyako kuvuga ngo ziremera opposition uzurenwe muri pezi imbera kuri urebe uti kuko bari abatubangamiye bavuga ibitagenda reka tuzaza duterekemo umuntu dushaka uyu ngo wa undazaza byina yambyina uko wamuteretseho atari atamerite ibyo ngibyo ariko abantu babaye mu gucharengingana uvuze ko mu rugo twicara umugore n'umugabo bagahura baga umugore yabo n'ibingi bitagenda ati no ntago ibingi bigenda umugabo akemera ati biragenda gutyo nuko ibintu babigomba kugenda opposition igomba gukora kandi ukaba ugakora kuri pressure yayo kubwoba bwayo ko izagusimbura igihe cyose uta none igihe cyose uzavuga uti ngewe uzavuga nzagukubita umunwa jamais iki gihugu kizahora ari igihugu nyine kiyobowe n'abantu bo muri system imwe ni nko mu rugo rumwe bazakora icyo bishakiye bazica bagakiza uzabwira ibintu kubera ko uzabora ubarebera muri yandorerwa mimi kandi mwese mufitanye isano muhuriyeho hey buri hari abantu muri FPL afite abavuga bateje ubundi tuzava ku butegetsi dutakaza umugati byanze bikunze tupozisira tubakora neza dora ko tukwa tukababwira niba mwumva niba mudahinduye ibintu ahubwo muzanashiduka ibyo bifufumanga cyangwa bafufumanga uzashiduka mutanakibabona pe mutanakibabona mubona bararambara uretse ko no kurambarara babirimo mubona byararangiye burundu kwa kundi ubona ahubwo kuko igihugu kidafite inzego zikomeye zikora nabuko zishake buryo kiba gisa naho kiri kwikaraga nk'umukirere hee bira niho kucyoreka niba ho ko bategetsi bose ari kuri abameze igihugu rero dufite ibibazo bikomeye cyane niba muzasanga ibibazo bikomeye mu hose nk'uko nagiye bavuga inza ari kica abantu meye ugasanga ngo nanzara bafite gitifu mu murenge ngo nanzara bafite ngo kandi abantu bari gupfa bari kwicwa n'inzara nuko rero twikomereza rero uwabimbwiye nari namubwiye nti ni mu mureke kwakira kwakira ishaka ry'Imana ni mu bure kwakira ishaka ry'Imana wabimbwiye naramubwiye nti ni mu bure kwakira ishaka ry'Imana aho dukomeje kuri Denise Nkurunziza Pasteur none umupfakazi Denise Nkurunziza avuga ko mu ijoro bari bavuganye n'umugabo wiwe aramubwira ko yateramye cyane ariko araganira n'abagenzi ko arushe cyangwa se ananiwe yumva ashaka kuryama baca barasezerana amaze kwitaba Imana abantu bonyene yashoboye kumenyesha iyo nkuru y'umubabaro n'abana biwe ba mbere ariko arabihanangiriza kubivuga imbere y'uko igihugu gisohora itangazo agira ati narahamagaye umuhungu wanjye mukuru yari ibujumbura ndamubwira ko se wiwe arembye ko aduga kumuraba ku bitaro ikarusi ariko naramwihanangirije ko ataza kwinjira mu bitaro atambariye inzira yose nagumye ndamuhamagara ndamubaza aho ageze niko Denise Nkurunziza avuga ryabanga rikomeye atutabivuga ibintu bikabajya iwa ndabaga ariko naramwihanangirije ko ataza kwinjira mu bitaro atambariye inzira zose nagumye ndamuhamagara ndamubaza aho ageze agezaho bahagarika imiduga ku bitaro parking naramurindiriye
araheza gupakira guparika nca ndamumenyesha icyo nkuru ko se wiwe yitabye Imana ndamubwira ko yogerageza akihangana yifate rugabo kandi narabajije abari bahari yarigumije uru nziza baragiye gutyo abagiye gutyo ariko n'umugore akora ku buryo bihisha abana bibabwiye nawe yabanje kubaha briefing ati muramenye mabanga y'igihugu bakomeye noneho Imana ndamubwira ko yogera akihanangana yifashe kigabo kandi narabajije abari bahari yarigumije avuga ko mu nyuma yaciye ahamagara n'umukurikira yiga i Londres mu Bwongereza icyo gihe bose basaba kwigumya bara no kwihangana nyine noneho rero ikigandaro ni ikigandaro sinzi icyo ari cyo mu Kirundi Pastor Denise Nkurunziza avuga ko umucanse wiwe yitabye Imana nawe yatoye mitende nawe bigaragara ko atara yari yatoye ngo mitende yaciye ataha i Bujumbura yitabye Imana we yari yatoye mitende rwari yatangiye gutora agatege nyine hari ariko avuga ko yahise aciye i Bujumbura aza gufashanya n'abandi ikigandaro buriya ikigandaro ndatekereza ko ari kwa kundi umuntu aba yitabye Imana amara kwitaba Imana bakaba none muri iyo minsi niwe yaremesha abandi agira ati abantu baraza ari benshi cyane cyane ku mugoroba tugasangira igisabisho kandi akaba ari jewe nigisha byarabafashije nabo nyine kwihangana avuga ko mu no kumaziko hariho abahungabanye ariko amaze guhaguruka akavuga ijambo bakabona ntariko ararira byafashije benshi Denise Nkurunziza avuga ko yashimiye Imana kuba umucanse wiwe atapfuye urupfu rw'agashinyaguro ari nayo mpamvu ataha amatwi abavuga ko yishwe niko avuga ati ni Imana yamwitwariye yageze igihe ko Imana yamubwira ati izire burya ku isi nibyo mbabwira ngo ku isi buri wese afite ikintu cyamuzanye niyo mpamvu umuntu uzagutera ubwoba ngo nzakwica ngo wivuge ibi ngibi ngo kubera ko ngo nyaboneka iyo principe umuntu wese yigendeyeho akavuga ati umuntu wese buryo byanze kunda n'Imana yaravuze ngo uzapfura umusirikare uri kurwana ukabuhunga igisirikare uzakijyamo n'ubundi bagutsindemo n'Imana ivuga ngo uzapfa uri ikigoryi ujunjamye kujunjama kwawe kwizatuma umutima wawe uturika n'ubundi uzajunja muturike umutima uturi nyabwo niba wumva hatwa kugira ngo uzaceceka ariko harimo nabinangira Imana harimo nabinangira imitima Imana ikagutuma ukanga wabatare wa muntu ikunda nka Yona yashyize mu nda yifikajya kumujugunya aho yagombaga kumujugunya kaba ariho abwiririza ubutumwa haba ariho rero aho ngo hari ntago abo bantu babona amahirwe kugira ngo ikibazo gikemuke gutyo harimo b'Imana binangira Imana ikakubwira ngo kora iki ngiki ukinangira kwinangira agera to ikakunangira umutima kuko yanangiye umutima wa Farawo Imana wirakubwira ariko reka mbabaza tujye tuvugisha kuri urabona umuntu ari kwica abandi nurangiza ugende ucicike utuze urabona umuntu ari kwica abandi azamuye ukuboko n'umuho ka wajye ukawufatira inyuma ibyo ngibyo si ibintu byiza cyane n'ubu mutabaye se hari umuntu nzi byabayeho icyo gihe cyakuri Imana yaramurengeye abona umuntu azamuye agiye gukubita undi kintu ngo wahwanye neza undaturuka nk'iri yaraza ahita aryama ahita mufata ndetse baranagundagurana abakijije uwo nguwo ntabwo nshaka kugaruka mu byo ngibyo kuko nzi aho byabaye nuko byagenze nibyo mbabwira ngo umuntu arabona umuntu arenganya abandi ukajya ari ugakoma amashyi ukajyari ukaririmba ukajyari ngo nta kibazo gihari nta nzara nta bukene ubwo se uburi gukorera Imana cyangwa uburi gukorera shitani ntabwo ibyo ngibyo ari byo ikintu niba ari kibi niba ubona ari kibi vuga uti icyo kintu ni kibi kabone niyo wabizira ubwo niba Imana izaba yarakugeneye kuko iyo Imana ntabwo idutegeka kurebera ikibi ahubwo idutegeka kurwanya ikibi abantu benshi rero mu Rwanda baricaye bameze gutya
ntavuga ngapfa ejo bundi nari ndi kugenda mu mugi nigendera mbona hana abantu bicaye abantu umuntu umwe yaranze ndamusuhuza arampobera ati yo tuziko nari nkuza tuziko nari narakubuza ati abwira abandi ati dore mwizerwa bumva ko ari umuntu ahari bati si uyu ni mwizerwa ati ni wa wundi se tujya tubona gutya narababwiye nti hoya dani ntago ari we kugira ngo ndebe ati narengize ngo da ati narengize ngo umutima usa nawe ugiye mu gitereko kuko bari bahabutse ati yaba ari we akaba ari ahangaha twibereye mu kazi ntibabihari ntibabidutwikiraho ubwo rero ntamunahabwa ati ni we nyine ati none se ubwo ngubwo umutima ubonera habye n'iki umuntu asa naho avuga ati ariko mwumva mugira ubwoba afi ati ubuze uragenda kuko ukaba uri munsi ntaho ntajya imana niyo irinda umuntu nta nubwo dushobora kuzahagarara na gatoya ntidushobora kuzarya ruswa mu guhagarika ikibi ntidushobora kuzarya ruswa mu gihe tubona hari ibitagenda ngo duceceke ngo turi kurya ruswa ngo duceceke njame ntibishoboka iyo tujye tuba twarayiriye kera twarabyibushye dufufumanga natwe tumeze neza tuhagaze tumeze dutya ntawe hari ubyanga se biriya ntago tuba twirukanka mu bibazo tuba dufite ibyacu byiza nta muntu uba ugenda n'amaguru icyuya cyamurenze cyangwa se ibindi n'ibindi tuba dufite ariko kubera imana iravuga iti burya iyo uri gukora ibintu byiza uhura n'ibigeragezo byinshi imana irakugerageza ariko igihe cyagera ikagusubiza kandi twizeye neza ko ibyo turi gukora njya mbabwira ko tutari guhamba imbwa igihe kizagera tukavuga tuti imana ikavuga iti dore umusaruro w'ibyo mwakoze ngibi byiza cyane si byo waba ufunze waba warafunzwe waba uri mu bibazo waba uri mu bukene ariko imana ikakubwira iti dore ngibi kandi bifatuje ruhe n'abandi dufite isezerano ryiza nuko rero agira ati narababwiye ko batosubira kunzanira amagambo cyangwa amajambo batasubira kuzana yo kuvuga ngo yishwe n'uyu n'uriya abamunyegeranirije barakoze mbe narabyemera hoho ko ari bo bamwishe bagakora ibipimo aca azuka abe ari muzima aravuga ngo mbe no byemera hoho ko ari bo bamwishe bagakora ibipimo aca azuka abe ari muzima urumva umudamu ufite ukwemera ukomeye cyane ati ndamutse mbyemeye hoho ko ari bo bamwishe abari bari kumuvura cyangwa se abamukurikira cyangwa se abandi bari bari hafi ye bamuzana bamuzura akaba ari muzima ni nko kuvuga ati nubwo yaba yarishwe ariko ibyo ngibyo ntacyo byunguye umuryango kuko n'ubundi ibye byaba byararangiye aba yaragiye kimwe nuko ashobora kuza n'andi majwi ati yishwe na kana aho ugasanga abari bari aho ngaho byose basubiranyemo cyangwa se bigenze gute urumva ukuntu ibintu bikomeye cyane ukwemera gukomeye cyane iri jambo ritari nakwereka uburyo bwo guhita babarira niba kuko byaba byaranabaye akavuga ati niba byaranabaye ko byarangiye tubigire duteze ahubwo dukomeze urugamba rwiza dukomeze tugana mbere aho guhenanwa n'agahinda rero guhenanwa n'agahinda hazamo kwihorera hazamo n'ibindi ukurikiye abakubwira ati yishwe ahubwo ugashakisha bamwishe ugasanga abantu benshi babiguyemo ari abarengana n'abatarengana noneho rero bakomeza bavuga bati Denise Nkurunziza nka pastori Denise Nkurunziza ubu ahanini akora imirimo y'Imana iruhande yo kwitaho imfubyi ishengero ryiwe cyangwa se urusengero rwe Eglise de Roche ryubatse ku murwa mukuru w'ubutunzi bwa Bujumbura ni inyubako nini cyane iteye igomwe no kuvuga ko imeze neza avuga ko ari icyicaro mpuzamakungu cya Eglise de Roche iyo shengero iteye igomwe avuga ko yubatswe n'abakristo agira ati abakristo nibo baryiyubakiye hari uwiyemeza kuzana isima ubundi amatafari imwe ryatwaye uburyo bwinshi ari nacyo gituma ryatebeye guheza kubaka ariko iri ryavuye mu ngufu z'abakristo gusa Denise Nkurunziza arakoresha ibikorane bitandukanye mu gihugu no mu makungu avuga ko igihe yari ku kirimba bimwe mu bikorwa
yakora yabifatanije no kwiga ijambo ry'Imana muri kaminuza. Avuga ko ubu afise urupapuro rw'umutsindo rwo kuri kaminuza Espoir de l'Afrique d'Afrique yo kwigisha ijambo ry'Imana. Hano rero batwereka nirerero ry'imfubyi Le Beau Samaritain yafashe imfubyi arazegeranya arira imfubyi. Denise Nkunu zaravuga ko aba bana babarera gushika ku myaka itanu gusa tubasubiza mu miryango harya tubonye bashobora gufungura ibijumba n'amateke. Iyo batangiye kumenya gufungura ibijumba n'amateke babajyana mu miryango yabo. Igikorwa cyiza cyane kubona abana bandagaye, abana b'imfubyi, ukabafata ukabajyana ukajya kubarera. Kera twajyaga tugira ibigo by'imfubyi nabwo ugasanga bararera imfubyi n'iki, ariko hano sinzi ukuntu bimeze ubu ngubu. Turumva hari abakobwa bataye abana, bimeze yagize gute? Ntekereza ko ari cyangwa se ukabona nk'umubyeyi yaruhutse agahita agenda. Urumva utwana dusigarana ibibazo n'iki? Noneho ikigo cy'imfubyi cya Le Beau Samaritain Samarte umusamariya mwiza yubatswe ibuye muri komine Mumba mu buraruko bw'u Burundi. Ubu ririmo imfubyi 58, abandi 8 bari mu miryango yemeye kubarira. Pastor Denise Nkurunziza avuga ko abo bana abakura hirya no hino mu gihugu. Agira ati njyewe ntora utwana tukiri duto usanga twabize nyina ntabwo ari watwo ari duto, hanyuma dukuze ca ndadusubiza se batwo base wabo bavyemeye turashobora kubatanga mu yindi miryango yindi kugira bafashe kwiga. Avuga ko ibyo kuba bifasha biva mu bantu batandukanye. Ati jewe ndakunda abarundi cyane kuko bafise umutima w'ikigongwe. Ibyo mfashisha abana bizanwa n'abantu batandukanye, hari abimbura bagaca bagemura, hari abiyemeza icyo batanga buri kwezi, mbere hari n'umupfasoni yemeye kuza aratanga ibihumbi 20 buri kwezi. Ibihumbi 20 buri kwezi. Denise Nkurunziza avuga ako abo bana babarera gushika ku myaka itanu gusa tubasubiza mu miryango harya tubonye bashobora gufungura ibijumba amateke. Avuga ko ari igikorwa cy'urukundo gisaba kwitanga cyane. Urumva akora akazi keza cyane, kandi akazi keza cyane mu by'ukuri gufasha abana kugira ngo batazagwingira kubera ko babuze ababyeyi. Umwana yakivuka bakeneye amashereka ya mama we. Urumva ko ari akazi kaba. Nono Pastor Denise Nkurunziza sumunywanyi wa CNDD FDD. Urabibona Pastor Nkurunziza ntabwo ari nubwo ari umuyoboke wa CNDD FDD, ntabwo ari umunywanyi wayo. Ntabwo rwose ati si ngombwa. Buriya turi kureba ibintu byinshi cyane tuba tugomba kumenya. Nono rero umuhisi Perezida Pierre Nkurunziza yagiye ku butegetsi mu mwaka w'2005 ashizwe imbere n'umugambwe CNDD FDD, ariko bitandukanye n'abandi bapfasoni b'abakuru b'ibihugu Burundi bumaze kuronka. Denise Nkurunziza we si umunywanyi uwo mugambwe. Mubajije icyo kibazo mu gatwengo kenshi avuga ariko mwebwe murambeshera ntimuhora mubona ko nitaba ibikorane by'uwo mugambwe nkabafasha gusenga. Mushaka umuntu abemo gute? Hano bavugaga abemo gute mu bikorane bitandukanye byo gushima Imana bitegurwa n'umugambwe uri ku butegetsi wa CNDD FDD, cyo kimwe n'ibikorwa n'uwo mugambwe mu isi yose. Ku munsi wa kane wa nyuma w'ukwezi kenshi na kenshi Denise Nkurunziza niho abari, ariko nta mwambaro w'umugambwe aba yambaye, no kubashyira imbere y'Imana akabasengera. Nabyo nyine arabifiteho insiguro.
avuga ko abifiteho insiguro. Njyewe ninjiye mu byo gukorera Imana atamugambwe ndimo cyangwa se tamugambwe ndimo niko mu kinyarwanda tuvuga. Ibyabaye mu 1993 byabaye ndi ku ishure atamugambwe ndimo, ndi kuvuga mu kirundi mutagira ngo mutavuga ngo mwiza rwa kici kinyarwanda. Aba bagarutse narabatunguye gukorera Imana, kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo uko wari uri mwihamagarwa ubigumanemwo n'Imana. Avuga ko yumvise ko yoguma uko yari ari kuko hariho abahamagarwa basanzwe bari mu mugambwe bakabandanya bakorera Imana n'umugambwe ntacyo byica. Hano rero bakomeza bavuga yuko ibibazo bya politiki Burundi bwaciyemo umucane wiwe ari president yabyifatamo gute. Narasenga, twarasenga, tukabisengera, iyo niyo nyishyu Denise Nkurunziza atanga. Igihe haba igerageza ryo gutembagaza ubutegetsi bwa president Nkurunziza muri 2015 umupfasoni yari i Bujumbura. Agira ati jewe nari muhira n'abana twari mu masengesho kuko twarabona ibihe igihugu kirimo ko atari byiza, kandi numva ndemye. Twari ko rero turasenga dusengera na rurya rugendo yarimo muri Tanzania, kuko bamwe bamubwira ngo ntagende abandi ngo genda, ariko Imana yari yatwemereye ko yogenda aca agendera kuri iryo jambo. Urumva ukuntu kugenda ku ijambo ry'Imana, ijambo ry'Imana. None ni igihe bavuga ngo habaye kudeta, naciye mbwira abana nti duza amaboko dushime Imana. Avuga ko president Nkurunziza yagerageje kugaruka mu Burundi ageze mu kirere aca asubira inyuma kubera ikibuga cy'indege cugaye arabihakana. Agira ati icyo ni ikinyoma, ahubwo barahagurutse n'indege hanyuma bashitse mu kirere asanga yibagiwe Bibiliya yiwe, niho baca basubira inyuma kuyitora. Aleluya, amena rwose. Bibiliya yiwe ntago yasubiye inyuma kubera ko ikirere cyari cyugawe cyangwa se ikibuga kinini cyari cyugawe, ahubwo ngo yasanze yuba yibagiwe Bibiliya yiwe asubira yo kuyitora. Ukorera Imana nta gihombo kirimo, ukorera Imana ngo nta gihombo kirimo bikore nawe maze igere. Agira ati icyo ni ikinyoma, ahubwo barahagurutse n'indege hanyuma bashitse mu kirere asanga yibagiwe Bibiliya yiwe, niho baca basubira inyuma kuyitora. Amabi y'ibiturire no gusinzikaza agateka kazi na muntu byaragirirwe intwaro ya Nkurunziza. Ku ntwaro y'umuhisi Nkurunziza, amashyirahamwe ataho yegamiye muri politiki n'imigambwe atavuga rumwe na leta yagiye imwagiriza guhonyora agateka kazi na muntu hamwe no kurya ibiturire. Ibyo Denise yarabyumva ariko ntiyashima guca abivugana n'umugabo wiwe. Avuga ko yabyumvaga ariko ntacyo yigeze avugana n'umugabo we. Agira ati byinshi byavugwa na mwebwe abamenyeshamakuru, burya na mwebwe muragoye, rimwe rimwe ibyiza ntimubivuga, murondera ibibi gusa, murashiramwo no kurenza urugero. Niko Denise Nkurunziza avuga ati. Abandanya agira ati atashe nabyumvise sinashima kubimushikizaho kuko yaba arushe, ntiyova mu bibazo by'akazi ngo nanje ndamushikirize kuri ibyo, ahubwo naca ndamuha keya kumwitaho uramutse unabivuze ukabicisha mu zindi nzira. Narashobora no kumubwira nti dusengere ibi bintu Imana ibiro ibiroranye
hano BBC nayo yanditse imana n'inyuguti ntoya ntabo naye njya mbikunda imana bayandika n'inyuguti nkuru byari bibaye bibabaje narigumya kuko hari aho ushika mu kintu cyangwa se mu bintu ubwana bukimuka ugakura agira ati si ibintu naca mvuga ngo turagowe kaja mu byo kurira oya ahubwo naravuga nti ibi bintu birasaba gusenga Imana nk'umuntu yabaye kukirimba ahanura abantu bose bashingwa amabanga y'igihugu kwama biteguye ko ejo canke ejo bundi bashobora kuyavamo no kuvuga ngo rero iyi ni inkuru ikiganiro ubona Denise inkuru nziza yerekanyemo ibintu byinshi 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 by'amabanga abantu tutari tuzi ni ikiganiro cyaheze kuri BBC ku itariki 31 kwezi kwa gatatu mwaka 2023 hari ibintu rero tutari tuzi hano muri iki kiganiro inkuru nziza yaraje kuko twinshi twari tubiza ati asanga ikibuga cyari ariko burya ngo ni ibi byari bibagiwe usenga Imana ni ibintu byiza cyane ribagiye biri aravuga ati ntago nakwibagirwa intwaro bibiliya ni intwaro ikomeye cyane bibiliya ni bibliotheque ikwigisha ni collection de livres harimo ijambo ry'Imana harimo iby'Imana yavuze harimo iby'abantu bavuze byose ariko iyo ubigerageje aricyo bigufasha byose ni ibyahumetswe n'Uwiteka kuko Imana yabishyize hariya kugira ngo bigire icyo bifasha abantu bari ku isi ariko uyu mudamu murabona ko twavuga ko ari umudamu bose uhimbaje mu myemerere ufite imyemerere cyane bajya banabivuga ati yaba mwarimu ufite ukwemera nk'uko iki ati mwana hagurutsa n'iki nuko nguko njya mbyumva ariko ibi bintu ndumva ari ijambo rikomeye cyane sinzi impamvu natekereje hari kubivugaho uyu munsi cyangwa se kuko iri jambo ryagarutse kubera icyo abantu bagenda gambaza ati ibintu nk'uko natangiye mbivuga ariko ikintu kigaragara cyangwa se tunavugaho cyane kuri ibi bintu ni wenda wasanga ari ubutumwa buje kuri wowe cyangwa buje ku muntu wari wese udukurikira kugira ngo nawe ukomere kandi wizere Imana ubahe Imana kandi iki kintu nakanuna nakuyemo gakomeye cyane kuri iki kintu ikintu bita gutekereza ngo kanaka niwe wanyiciye hariya niho yavuze ati ubundi se babaye aribo bamwishe byatumarira iki uretse guhora natwe tukabisha tukica nabo tutari dusa n'abatari ngombwa nicyo yarashatse kuvuga byamugarura se ko yagiye iryo rero ni ijambo ry'urukundo kubera ko nk'umuntu wemera Imana avuga ati guhora n'ukwande guhora n'ukwimana niba yabikoze ari yabikoze bitewe n'impamvu runaka cyangwa se bitewe n'iki Imana izamuhana niba batari bibi gushaka kwayo ajoginyo cyangwa nawe apfe nabi cyane kuwicisha inkota yicishwe indi hari ari ijambo rikomeye cyane iki ni ijambo ryo kugira ibanga n'ubivuga ibi biragenda bite nawe mera ngo n'ubivuga biragenda bite ikintu ubona gishobora kugira icyo kimarira ari umugabo mu rugo rwe si ngombwa ngo wagiranye ikibazo wenda n'umugabo numara kugenda ugenda wiruka nkari hanze nagiranye umugabo wanjye gutya na gutya nibigenda gutya na gutya abandi bazafata akanya ko kukumva usanga baje kurusenya niba ari igihugu uri kurwanirira nuca ku ruhande bikinde gutya kwihangana nibyo byose gusenga rero nabyo biri mu kintu hano bitwigisha cyane iyo usenga nta rwango ugira iyo usenga ugira umuhate w'urukundo bityo bikagufasha kugera ku bintu byinshi dusenga hano muri Rwanda nta muntu wajya hohotera undi nta muntu wajya burirwa irengero twese twarebana n'urukundo nta muntu wajya afungwa ngo amukubite imyaka n'imyaniko hagira abaza kuvuga ngo ubwo twari dukeya kandi nawe uzi ko gereza igutegereje ejo ushobora kuyijyamo wa urengana cyangwa se wakoze nabi wakoze neza cyangwa se unanarengana byose birashoboka kuko abarimo bose siko ari abanyabyaha ntabwo burya kuvuga ngo wakatiwe n'urukiko si ngombwa si kenshi ko wakagombye kuko hari abenshi baba baranakatiwe n'ingi ugasanga amazemo n'igihe kandi nyuma akazababere habonetse ibindi bimenyetso hari igihe n'urwo rushobora no kurenganya nkana
byose n'ibyo ngibyo bibaho niyo mpamvu rero tuba tugomba kuharanira cyangwa se twavuga tuti uyu muntu nese niba yaguye mu cyaha twamwigishije kurushaho kurusha uko twavuga tugiye kumupakira imyaka n'imyaniko kiriza tukareba uburyo tuzihindura ibigo by'amashuri ibigo by'ibindi bintu bishobora kugira akamaro ibigo by'ibigisha ubuhinzi n'ubworozi n'ibiki kivuga kikagira inganda nka ruriya rugereza rwa mageragere rungana kuriya nturiuzi ibintu byakorerwamo abarimo se babaho bati bifashe gute se barakora iki se hari gereza nyinshi mu Rwanda zigiye ziriho kubabarirana rero no kwiyakira no kwakira ibiri kukubaho niyo kintu cya mbere gikomeza abantu nta n'ikindi kiba cyubatse abantu ahanini muri rusange bemera Imana kuzwa iteka kandi uganze Imana rero mu by'ukuri iba iri kumwe natwe mu gihe cyose tuba duharanira yuko hari ikintu twageraho cyiza cyane iyo wizeye Imana ntahari itakugeza nta kitakugezaho kwizera iyo wataye morale byaba byarangiye nikunda kwigarukira akagambo rero tuti turi ku rugamba kandi turi gutsinda kandi se two turi gutsinda ngo turi gutsindira turi gutsinda turi gufashwa turi insinzi yacu turi kwifashwa na Nyagasani kandi nyuma y'ibi ngibi tuzicara turambura amaboko dushima Imana tuti Nyagasani warakoze kuko wadufashije muri rwa rugendo tukaba tureba abatashaka ibintu bigenda neza tukaba tubareba hariya nge nashima Imana mbona ibintu birangiye bitarangijwe n'intambara gusanga hari abantu bapfuye cyangwa se babitakaje mu buzima cyangwa se ibindi nge nashimiye nani ibintu birangiye neza nkabona no muri FPL bose ubona abafumanga n'abandi badafumanga bose mbabona hariya tuvuga tuti dore uko mwishi igihugu dore uko turi kukizanzahura nuko turi kugikora neza dore uko nabo kandi nzi ko baruhuka ese baragize ngo niba ari stressed ariko uza abantu iyo bahagaze kuriya bose reba abagabo bafite inda bafite amatama agera nk'ariya yataguyemo nk'aya yacu bagize gute abo bose bagize ngo bahagaze imbere bari kubatokinga kuri imbere y'isi yose wagize ngo bariya buriya wagize babyoroshye uzi stress buriya bafite nabiba yabamaze nabo stress buriya bayabamaze harakanini bajya nkunda kubona kabadive ngo ni ukubona abantu bagenda ngo bamwe bambaye ngo amapoketi ngo abandi bagenda baregeze ngo burya stress bayabamaze ngo ni ukubona abantu bagenda aho karirimbo burya kaba gakomeye cyane kaba gakomeye cyane kari karirimbo naho kaba kari kafite ibintu byigisha nabo rero iyo bakora niba njya mvuga nti urakora narabibonye bari abagitifu tugari bati guhona duhemwa amafaranga 80 harandi bahemwe 300 n'aso rumwe kuno igihugu kiba gicitsemo kabiri urumwe ibyo bibazo biba bihari 80 y'ubu ngubu arakora iki erega na gitifu wo mu mugi uretse ko mu mugi burya haba favere nyinshi bari abagitifu bayobora utugari two mu mugi niba hemwe 300 wibuke ko mu mugi ariho bubaka kandi ukabona araho bubaka bitanyura binyuranyije n'amazi nawe rero gitifu wo mu mugi ukuntu abaho ababa mu nzu imeze gute ntabwo ababa mu nzu ya fake aho ari bitewe n'umujyi arimo kandi bikunze uzasanga hari igihe aba mu nzu y'150 cyangwa se ya 200 nawe wamugeranye 300 yo mu mujyi ugasanga n'ubundi arangana nayo yo mu cyaro gusa ahubwo icyo tugomba gukora ni rwa universelle yo guhemba abantu bose byatuma ugitifu wo mu mujyi atagira ipfunwe ryo kujya gukora mu cyaro wenda abona ariho hari favorable uretse ko n'icyaro nacyo kumirira nayo cyabaye kibi cyabaye kiri kubera imibereho yabo wenda ikitamugora n'inzu ayifite ayiriye ariko imihahire yaho nayo irahenze nari mvuze rwo ugasangana none byaterwa nawe nuko abaye ashobora kuba ari mu mujyi akodisha afite abana biga hehe kuko ntazabajyana muri leta kuko ziko nta reme ry'uburezi bihari naho ugasanga nawe ni ibibazo byinshi yikoreye bimuhangayikishaho ngaho mu mujyi banyarwanda kazi reka turabangamiwe dufite ikibazo gikomeye cyane kandi twese twagombye gukire gukorera hamwe igihe cyose igihugu rero kitarakemura ikibazo cy'imirire wikemura ikibazo cy'amacumbi turacyari mu bibazo bikomeye cyane kikemure n'ikibazo cya minerivare uburezi dufite ikibazo cy'uburezi buhenze dufite ikibazo cy'amacumbi aho umuntu yaba kubera ko abantu batemerewe rwa kubaka cyangwa kubaka bigoye tukagira n'ikibazo cy'iki cy'imirire ikibazo cy'imirire kiza imbere ya byose rero igihe cyose ibyo kurya ntabyo mu gihugu ibibazo biravuka wagize ibibazo cy'umuntu ibyo rero noneho kikaza n'ikibazo cy'ubuzima kwivuza naho uzajya kwivuza usange n'ibintu bigoranye yewe navuze byinshi cyane
reka tugane ku musozo. Hano ndabona ngo umuyobozi w'umurenge wa Rukoma mu karere ka Kamonyi uravuga ko ku bufatanye n'izindi nzego buri gushakisha abataramenyekana bishe Mujawayezu Madeleine wari umukozi ushinzwe kunganira umunyamabanga ubunyamabanga rusange bw'akarere ka Kamonyi wari utuye muri uwo murenge. Umunyamabanga wari ushinzwe kunganira ubunyamabanga rusange bw'akarere ka Kamonyi ni umukozi wo mu karere ka Kamonyi wa mukozi hari bishe ngo bari kumushakisha. Aha, ntabwo byoroshye. Nuko rero reka twiganire ku musozo, tubashimire uburyo mukurikira ibiganiro byacu kandi tubabwire uburyo mukomeza kutuba hafi. Nyagasani Yezu akomeza abane namwe kandi ushobora byose akomeza abaho umugisha. Akomeze mugire ibihe byiza, ibihe byitegura Pasika. Hano mu Rwanda nta batemi izahaba kuri Pasika, hari benshi buriya bari babyiteguye, ariko dukomeze dusaba Imana kugira ngo Imana ihe Abanyarwanda, isi yose amahoro, kandi nawe guha amahoro mu rugo wawe. Ni Mwizerwa Silva, Perezida PES, imbere kuri mukomeje kuganira rero ikiganiro mu Rwanda, ikiganiro nagaruka. Ciao.